ashaka ari mutoya ariko Imana imugisha. Imana ibaha umugisha babyarana abana cumi n'umwe nk'uko babivuze. Mu gihe rero igihugu cyahuye n'ingorane, abana bamwe barataha nk'uko babivuze, Imana irabacyura, abahungu be bataha neza cyane nk'uko babivuze, bari amasengesho basenga babona nyine igihugu kitameze neza, kandi Imana yabibabwiye ko ari abageni. Umuhungu umwe rero aramanurira aravuga ati mama bizagenda gutya bizagenda gutya bizagenda gutya, ariko uzihangana. Ndagira ngo rero mvuze amateka ye, mvuze amateka ye, mvuze abo bana shimungu, reka nsabe ko abana bahari hano, abana bari hano muri abo cumi n'umwe bazi hano, abari hano kuko bane batari hano, ariko abana cumi n'umwe bari hano mubari hano nibaze hano. Abana rero mvuze abana rero bavuze ko ntabwo yakoraga gufite abakobwa, yabaga gufite abana n'abakwe n'abana bose. Reka rero abana ari baza navuze abana ari yakoraga abana avuze n'abakwe be, abakwe be rero nawe ibaza kuko n'abana be. Aba rero bashinzweho n'amahanga by'ukuri yagize umugisha afite abuzukuru 29. Abuzukuru rero nabo nibaze hano, abuzukuru b'umukecuru nabo nibaze hano, afite abuzukuru 29. Yesu ni mwiza iyo umwizeye kuko ijambo ribivuga, abana ni umwami koko tukakuwiteka. Aba ni abahagarariye abandi, nababwiye ko hari abuzukuru 29. Hakaba rero mu buzukuru be harimo n'abuzukuruza 10, harimo abuzukuruza 10. Nyamara twashimira Imana, ni ukuri Imana ishimwe abuzukuruza 10. Imana muhaye umugisha, nari umugisha mama, Imana muhaye umugisha mwese, ni mu bugingo buhoraho. Akaba rero mu by'ukuri yitabye Imana afite imyaka 79. Imyaka 79 ni imyaka myiza yo kuraba, ni imyaka myiza umuntu aba arimo. Imana ni ishimwe. Mu by'ukuri amateka yaranze nk'uko babivuze bahari kuva muri 1994 muri Jenoside yakorewe Abatutsi, uyu mubyeyi yahuye n'ingorane zikomeye kuko yari atuye hafi y'umupaka, atekereza ko hari n'ahandi hakurya biramworohera mu cyitwa Zaire. Ariko ageze muri Zaire ntibyamworohera, baramuhiga bikomeye, ahura n'ingorane zikomeye. Uyu ni umwe mu bantu bari kumwe nawe nk'umukwe we, bagize ingorane zikomeye, ariko Imana kuko ijambo ryayo irabarinda, irabarinda, irabarinda byongere bagarura mu gihugu kuko isezerano ryayo. Hegiyatu twicara wa tuganira ndetse mwari kugira ngo nenge buti naje nenge bashe baje neza tuba tuganira, ariko Uwiteka yakugiriye neza agaruka akwibukaho ubuzima, akomeza kurwanya muri ubuzima nk'uko bivuze ishyikiye mu mashisha itorero rya ADEPR. Sinzi niba mushumba za gahunda yaho yabyanze, ariko niwe icyo gihe niwe yashyikiye, babana neza, urusengero rucumbikira mu nzu y'urusengero niwe yabaye. Uwiteka aza kumwiza
bigenda neza kugeza aho abiga bake kamubwiye aragenda uburwayi butangira kumuzaho cyane nuko tubona ko atari byiza kuguma hariya wenyine yari muri muzuku we none nagira cyane bamenyi niyo muzuku we babana icyo gihe nuko biba ngombwa ko tuvuga tugereka tumwegereze kugira ngo umubyeyi ejo atazanagira ikibazo aba wenda ari wenyine araza ayegereye nyine dukora uko dushoboye ariko imana ikomeza kuvuga ko ari umukino mu by'ukuri rero amateka y'abandi b'umukecuru yaba menshi biravuga byinshi ariko ubushake nizo nitwe asize ariko umuntu yagiye abisigiye kugira ngo nk'uko twasanga twese ni umurage w'ubwo ndifuza ko dukundana n'umuryango kugira ngo natwe tuzanage abana bacu urukundo n'abazanaga babo kugira ngo ibihe abazakurikira bazagira ubwo butwazi umukecuru ndamushimiye nyuma dutabaye imana yabaye umugisha kuza gusezera umukecuru bwayama mu nzu y'imana imana ishimiye ko tumusezeho turi mu nzu y'imana kandi ko mu icumbi aho tugiye kumwerekeza mu icumbi rye rya nyuma naho ko tugiye mu by'ukuri turi abakozi b'imana basezeye umugara w'imana imana ishimiye kugira ngo aruhuke umuriro n'imihati urakoze cyane numva hari ari byo tuvugaga kandi ndangiza nyine bashimira hari abahanzi ariko mwese twababonye uwiteka abaduhe umugisha w'amara gutabara urakoze urakoze cyane imana ishimwe n'umukecuru atatsinze ayo ni amashami yashyiritse imana ishimwe ku bwa byose yakoze umwana yakoze itangaza hari n'umuntu nawe rero nawe ugeze n'umwana reka tuvumbure akanya nubwo atari kanini k'umunota umwe hanyuma dusubize gahunda ubuyobozi bw'itorero reka tubisaba atambukaze hano bitoroshye ariko ukabiha icyo uvuga nk'uko wabyifuje tukamusezeraho hanyuma tukaba turasoje tukagereza gahunda ubuyobozi bw'itorero bukadusohoza bishobora kubyinshi ku bantu baba baherekeje umuntu w'imana
cyane abantu bemo ubure imana n'isi bifite aho birimo byerekeza nubwo nyuma y'ubuzima nk'uko abagenzi batiririye hari ubundi buzima ikindi bitanga ku barimu baherekeje kwisuzuma kugira ngo bumve niba nabo bari mu murongo mwiza kugira ngo nabo umunsi bazaba batashye niba amagambo meza nk'ayo yari aherekeje abakozi b'imana hari ubwo abantu bazayavuga imana rero ibaha umugisha kandi tubeshejwe uruhame mwiza n'isoza ry'urugendo nk'umubyeyi wacu kandi mushiki wacu muri Kristo Yesu uyu mwanya rero dusoje gahunda za mbere gahabwa mu rusengero gahunda igiye gukomeza niyo kumwerekeza tujyana na mu irimbi isoso imirimo yakorerwaga mu rusengero umwanya tuba twerekeje hariya ku irimbi ariko kuko umuntu iyo atashye abahagiye baho impamvu nyinshi abaturuka kure baturuka hafi batabashije kugera ku kiriyo tuba tugize ngo muri uyu mwanya dukore imirimo ibiri uwa mbere wo gushyigikira umuryango wabuze umubyeyi tugatanga inkunga ku batari bashije kugera aho umubyeyi mu rugo kintu cyabereye kandi twabonye ko hari abantu bari kuva za rusizi bari kuva hirya no hino batabonye amahirwe yo gushyigikira uyu muryango kandi ni umuco wacu umuco w'itorero ariko ukaba n'umuco wa kinyarwanda ikindi ni uko abatarabonye umwanya wo gusezera nabo baza kubona umwanya bakabona uburyo gusezera mu gihe turi buze kuba dusoza tugenda bakaza kudufasha tukaza kubona uko dusezera rero tugiye kuba umwanya abaririmbyi ba korali y'isezerano baraturirimbira indirimbo yenda igitabo bitera bikeya kugira ngo tubashe gushyigikira uyu muryango abantu babashe kuboneka mu rusengero batangiye kuboneka mu byiciro bindi byatambutse hanyuma tuza gusoza uko ibyo bikorwa nibwo turi buze gukurikizaho gahunda yo gusezera bwa nyuma abatarabashije gusezera ariko tukabona ku musozo imirimo yombi ni umwanya urangira turaza kugana ku musozo tuzi gusozwa umushumba hari uwaririmbye udufashe dukore ikindi twari tuvuze Thank you.
Thank you.
za kujya mana mana ya ye komezu jufasha utara mirenge zicumbi more more ni sei jambo ambi singabure singabure kumba no muvi kome no Nashakaga kongera tugatekereza ubutsinzi
bw'Imana cyangwa se bwa Yesu Kristo ku rupfu. Nubwo urupfu ruhari, nubwo twabibonye ko urupfu ruzagera ku bantu bose, ariko Yesu yatsinze urupfu. Uyu mwanya buri wese atekereze ngo Yesu yatsinze urupfu. Urupfu ntacyo rukimaze, ntacyo rukidutwaye nako, kuko hari ibyiringiro, hari uwarutsinze. Iyo hataza kuba hari uwanesheje urupfu, umuntu agapfa buheriye bikaba birangiye. Aho niho twaba dufite ikibazo. Ariko kuko ijambo ry'Imana kubizera riratubwira ngo urupfu Yesu yararutsinze. Ni nayo mpamvu yateganyije ko rutazaduherana ahubwo hariho kuzuka. Ijambo ry'Imana ritubwiye iki? Riravuze ngo uyu mubiri ubora, uyu mubiri tugiye gushyira mu gitaka ubundi urabora igihe runaka urabora, ariko uyu mubiri ukwiriye kuzambikwa kutabora. Hari igihe kizagera twabivuzeho mu rusengero abapfuye bazuke. Ariko ijambo ryawe rimanukanye ihumure ryo kutubwira ngo hari umunsi tuzarucinaguza turubaza aho uruwo rwanyu ruri. Turagushimiye rero kubwa ijambo ryawe, reka rikomeze rihumirize imitima yacu twese. Ijambo ryawe ryo rifite imbaraga zo guhumuriza umuryango wasizwe n'uyu mubyeyi, rigahumuriza inshuti n'abavandimwe twese abari hano ndetse n'abatari hano. Izina rya Mwami nyabwo icyubahiro, ukomeze kutugira neza no kudufasha, kandi twese ugiye gusobanukirwa neza no kwitegura, kuko umunsi ni umunsi wiyagije urugendo rwe, ariko nitwe dusigaje tugomba gutegura urugendo rwacu. Dusenga rero gahunda zose zigiye gukorwa hano, umukozi wawe ukomeje kuyobora umuhango, mugire neza kandi ukomeze udufashe kugeza dushoje amahoro. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Adushyirire akaririmbo. Zombies in a dungeon.
kabiri usubiye mu gitaka kuko ari waturutse ubugingo buturutse ko usubiye ku mana izabonana ku muzuko w'abapfuye cyangwa pasiri nzima mu kinyarwanda Sumono nuru kumla mfitie Mazini moyo misa ya manina Nisa Aza mama kara nyea mwakilu Ukasa Aza mama kara Amazini Ya renose mungita ushaida kuzuya ya kutaki tafulu zini kuzuvisina janye mitaba kuzuya ya kutaki sana kutukura zuri kutukura Kita Chef
Umukecuru wacu agiye ariko adusize turi umuryango udashobora guhungabana kuko dufite amaboko. Ndagira nti Uwiteka Imana, we utajya wibagirwa imirimo myiza abera bakora, ntazibagirwa igikorwa cyanyu. Kudufata amaboko, kutuba hafi no kutwereka ko nubwo umukecuru agiye ariko turi kumwe namwe biratunejeje. Turabashimiye rero, tugira tuti Imana namwe ibaho umugisha mu byo mukora kubera ko mwabanye natwe. Rero umuryango wacu wanyabatwa Atanazi, turagira ngo tubamenyeshe ko umwana washyinguwe umubyeyi kwa mugeni inka, kugira ngo niyo nka tuyita inka y'inkuracyobo, turagomba kuyimuha rero nk'umuryango. Ibyo turabyemeye nk'umuryango. Ikindi tuzasoza ikiryo kuri 21 azaba kuwa 6 kugira ngo abantu bajye no mu bindi. Ubwo rero kuwa 6 kuri 21 nibwo tuzasoza ikiryo hariya nyine ugende. Ubwo uzabona uburyo uzaba ufite akanya yaza tugafatanya gusoza ikiryo. Ikindi ni uko ubu tugiye gukaraba, hari agamateriali akitwa Green Rock, niho tugiye kunyura noneho dukarabe. Ahasigaye Uwiteka wamenye umugisha, reka nsabe umushumba aze
uzamuka gutya ukizamuka mbese turaba duturu kumese tukizamuka ari akamutere garaho haragaragara zakose Iteka Mana ishobora byose turagushimiye wagize neza gufasha abantu bawe muri iyi gahunda yo guherekeza uyu mubyeyi yarigoye ariko muri byose wakomeje imitima turagushimiye aho ugejeje ukora turasabye kugira ngo uhe umugisha umuntu wese wabonetse muri iki gikorwa cyari gikenewe kugira ngo umuryango ushyigikirwe kandi abantu bawube hafi dusaba uyu mugisha buri wese kandi dusabye n'uburinzi buturutse mu ijuru udufashe tumeze ube hafi uyu muryango bakomeze imitima kandi abantu turagushimiye gukomeza kudufasha na gahunda zose ziteganijwe zikazagenda neza kugeza basoje ikiriyo umuntu wacu imodoka twajemo pasiteri iri yajemo abantu batandukanye kuko yagarutse ariko abantu baza barasigara hano Mihari ya harukuru, mashwari kumaruwa kuza mkana mbunga atasi. Kwa tijirisi kuhu ipasei na kwa. Ijambo hanyuma aziyongere agira ikiganiro duha urakwakira urakoze amagambo bari basubimo ndagira ngo mbashire nabivuze hariya bamwe barambwira bati nyamara iryo jambo barikubirikire hano ariko hoya hari abandi hari batangira bagombaga kumenya amakuru y'umuryango wacu niyo mpamvu rero hari icyo nakubwiye hariya ngiye gusubiramo nta bindi bagiyemo turabashimira cyane mwakoze umuryango wanjye wakora ndanazi urabashimiye kandi ubizeza ko namwe igihe cyose uko ibihe bisimburana mu byiza n'ibibi natwe tuzabana namwe tukaba rero nk'uko nabivuze dushaka kuzakura kiriyo kuri 21 saa cyenda
hazaba ari ku gatandatu wabona uburyo wahari yaza kongera gufatanya uburyo kugira ngo turangize ikiyo cy'umubyeyi wacu. Ikindi ni uko umwana washyinguye umubyeyi twamugeneye inka y'inkura y'urwobo, twumva rero asigaye twaba ngo gushumba aze adusabumisha kandi kugira ngo buri wese agire amahoro. Uwiteka Imana abarinde. Mwakoze cyane. Ubwo nyine umuntu wese aba yikorera ariko nanone kuba hafi y'umuryango ni umuco mwiza, ariko nanone nk'itorero ni byiza ko duherekeza umukristo akagenda neza, kuko twabonye ko urupfu rw'umukiranutsi n'urw'igiciro mu maso y'Imana niko biri bivuga. Ni ubukwe rero nk'ubundi, mwakoze kuza kwizihiza cyangwa se guherekeza uyu mubyeyi. Icyo twasaba n'ubundi ni uko hafi mukomeza kuba hafi y'umuryango, kubegera, kubasura. Urupfu ntabwo rupfa ahantu vuba, icyuho wagisize ngo rero n'abantu bagiye twumva ko basigarana icyuho bakenera amakomeza babageraho. Turi twe twabasaba ko mubona uburyo mukomeze mugereho kugeza no kuri uyu munsi wo gukunda. Reka muhaguruke dusabe umugisha kugira ngo Imana iherekeze ku isi kandi ishobora byose. Mugize neza kwa banye n'abantu bawe ari abakozi bawe bamaye muri iyi mirimo kugeza uyu munsi, n'abandi bose bavuye kure mu kazi kabo bakaza kwifatanya n'uyu muryango kugira ngo babe baherekeze umubyeyi. Dusabe umugisha buri wese adusigiye n'inzira buri muntu wese nyuma abarinde mu miryango ukomeze gufasha buri wese kandi umuryango ndetse n'abavandimwe inshuti za ngufi babanye nawe cyane bigoye kugira ngo abagutire. Tugushimiye ibyabaye byose, tugushimiye ibyo wagaragaye, tukurangije n'ibiri imbere mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Yane ni imana.